Kongo. Ibintu biri kubera muri Kongo ngiye ko byanyitereye ubwoba. Nabonye amavideo acicikana y'abanyarwanda bishimiye ibintu biri kubera muri Kongo, bagize bate niko. Muzi ko biriya bintu bishaka kubagiraho ingaruka namwe ku giti cyanyu. Kongo ni igihugu cy'abaturanyi, akavuyo kahabera namwe ku giti cyanyu gashobora kubagiraho ingaruka mu buzima bwanyu mu buryo butandukanye. Niyo mpamvu mutagakwiye kwishima no kunezezwa n'ibintu biri kubera muri Kongo, kuko ntimuzi niba bitabageraho. Nukuri mukwiye gusenga mugasengera abantu bo muri Kongo, mukabasengera bakagira amahoro, kuko ibibaho byose n'abaturanyi bizabagiraho ingaruka mu buryo butandukanye. Mureke sinzi ngiye byanyitereye ubwoba, ibintu biri kubera muri Kongo byanyitereye ubwoba. Ariko se ubureka tuvuge ubu koko biriya bintu by'intambara ko Goma hegereye n'u Rwanda biramutse bigize bitya ko ntawamenya, biramutse bigize bitya bikagwa mu Rwanda bikagera mu Rwanda, ubu noneho banyarwanda bene wacu mwahungira hehe? Mwahungira hehe mwoka byaramwe? Ko ibihugu by'abaturanyi byaduhaze, ibihugu by'abaturanyi byaraduhaze, kubera ko aho mugiye hose mushaka kuhiba mukahagira hanyu. Aho muhungiye hose murahiyitirira nyuma y'imyaka runaka mukavuga ngo nahanyu. Niko ubu ni ikihe gihugu noneho kizabakira? Guhunga kw'iki gihe biragoye nta hantu bagishaka impunzi. Usibye no kuvuga ngo nta hantu bagishaka impunzi, nta n'igihugu cy'abaturanyi cyo muri East Africa gishobora kwakira abanyarwanda hari. Ngiye uko mbyumva n'ubwenge bwanjye bukeya, sinzi ko hari igihugu cy'abaturanyi gishobora kongera kwakira abanyarwanda bahunga. Impamvu mbona ni yihe? Nuko aho muhungiye hose mu gihe gitoya cyane cy'imyaka tuvuge 50 mumazeyo 60 mutangira kuhiyitirira mukahagira hanyu. Ngaho mugiye muri Kongo muratangiye muravuze ngo murabakongomani, murashaka gutwara Kongo, mwita abakongo. Ngaho mugiye mu Bugande muratangiye mwisaba na Uganda, mutangiye kwitirira igihugu cy'Ubugande, murashaka kwitwa abanyabuganda, kuko twaravumwe. Igihugu cyacu nta kigenda, nicyo gihugu gitoya gifite abantu benshi. None nkaho mwakwicaye hamwe ngo mubane mu mahoro, musangira ku gahugu gatoya mufite, mutangiye kugenda mwiba ku bihugu by'abaturanyi, ko ari ikibazo. None ni ikihe gihugu kizabakira? Ngiye ku bwenge bukeya bwanjye nifite, ni ikihe gihugu kizabakira? Dore Tanzania yarabarebye irabategera irabasobanukirwa, irabirukana. Tanzania yarabirukanye kuko yabonaga imigambi yanyu mu minsi iri imbere muzatangira kuvuga ngo turabatanzania, ngo nimuduhe uburenganzira bwacu nk'abanyatanzania, kandi muri abanyarwanda. Ibihugu byose birareba ingaruka byagiye bigira mu kubakira, mu kubaha karibu mu bihugu byabo. Noneho muzahungira he? Musenge y'Imana y'u Rwanda ibahe amahoro, ibarinde intambara. Musenge, kuko ngewe ku giti cyanjye ibi bintu biri kubera muri Kongo byambabaje, byanteye n'ubwoba. Nukuri byanteye n'ubwoba. Ndasenga nubwo imisengero yanjye ari hafi ntayo, ariko ndasenga uko mbishoboye, nkavuga ati Mana y'u Rwanda duhe ubwenge
utubabarire uturinde intambara, nta ntege dufite y'izindi ntambara. Bagenzi, mwahungira he noneho? Ninde wabakira ko hababonye imico yanyu? Muracakwa ibi bihugu by'abandi. Bagenzi, mwisengere, musengere n'abanyekongo, muha abanyekongo amahoro. Muhame mwaho gahugu kanyu k'amafuti, mwige kubana neza, mugashakiremwe amahoro, musangire ubwo busa, mureke kwibabara. Oh God, mumbabarire, nge nifitiye ubwoba, gusa ndabasengera, ndi wiraho ya Mana y'inyarwanda, ngo Mana turindira ko gahugu, nta yindi ntambara dukeneye. Abantu bacu ntaho bafite bahungira, ntaho Mana twibuke. Hagati aho rero mutangire mugura ibiryo mubike. Ibintu nk'ibi byatangiye by'akavuyo, nta umenya aho biba bigana, naho biva naho bijya. Urumva, mutangire mubike ibiryo, mugure ibiryo bihagije, mubibike mu nzu, mutangire mugure ibintu by'ingenzi, mutangire mugure imiti, imiti muyibikeho, mutangire mugure ibintu by'ingenzi mbese byakenerwa. Byibura ugure nk'ibintu bishaka kubeshaho nk'amezi 2. Nimba uri umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi, ushake imiti ishobora kugufasha mu gihe runaka, mu gihe paka ubone ubundi bufasha. Nukuri ngiye bira bintu byanteye ubwoba. Nabasuhuzaga, nari maze iminsi nta matiku mbazanira. Ngayo nayo. نصيحة لشخصيتك. أنا بغني تخالد صاير بدلت. هاي روح القلب. لا كورة درك تغني درك. ايوه على الساحة درك. خلاص